Gihanga yaravuze ngo inzira z'Abanyarwanda ni amabanga. Buriya no kuraguza tuba dufite ibyo dukora bizima, ariko tugahisha abanyamahanga. Noneho iyo tubivuga mukurikije ibya kera, mubitesha agaciro cyane kuko mutazi izo code za kinyarwanda. Impamvu ugiye kuvuga kuri Nyirarumaga, twajya gusaba uburame dukoresheje icyatsi cy'umurama, kuko kiriya cyatsi cyavuraga, cyagomburaga abantu bariwe n'inzoka, ariko na infection zose nyinshi zo kwa muganga zirenga 10, kiriya cyatsi cyarazigomboraga. Abanyarwanda baragikoreshaga bakamenya uwagize infection yari urinaire, abagore bagize izo infection bamaze kubyara, kiriya cyatsi cyarabavuraga, bakagikoresha, bakagifata. Bari bazi uko bagikoresha n'ama dosage yabyo, kandi byabaye. Noneho buriya hariya Nyarurama, murabizi, mugiye inyuma gato haba inzoka nyinshi cyane.